Ubu butumwa mubugezwaho na Ministry of Unlimited Holy Ghost. Muri kumwe n'amahoro Dieu d'amour. Umuzingo ni uwa kabiri witwa kuza ku bwami bw'Imana. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana Data wa twese watanze umwana wawe Yesu KRISTO, ndetse no kuri Yesu KRISTO witangiye ibyaha byacu, ndetse no ku Mwuka Muziranenge ukomana natwe, ukubeho wowe n'abawe ndetse n'ibyawe byose. Ikigisho cy'155 turacyari kwiga ku ntego yitwa ubutumwa bwiza bwa Yesu KRISTO. Dusenge. Turagushimiye Data wera, turaguhimbaje abanye natwe, waturinze, watugiriye neza, izina ryawe niryubahwe. Ubwami bwawe nibuze kandi ibyo ushaka bare byo biba. Haleluya, haleluya. Mu izina rya Yesu, muri aka kanya ubwo tugiye kumva ijambo ryawe, Mwuka wera namanuke afungura imitima yacu, afungura amatwi yacu, afungure amaso yacu, twumve, dusobanukirwe, tubone ibitangazo biri mu ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu twakira imbaraga mvajuru kugira ngo uzikize umurwayi wese uri kumva ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu KRISTO, kwinjira ku ijambo ryawe kumara abantu ubwoba, kumara abantu indwara. Mu izina rya Yesu KRISTO, kubw'imbaraga n'ubuntu bituruka bibonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Imibiri icitse intege ibona imbaraga, imitima icitse intege ibona imbaraga, ubwonko bucitse intege bubone haleluya imbaraga, ibitekerezo binaniwe bicuza umwijima bibona umucyo mwinshi. Mu izina rya Yesu KRISTO turagushimiye Data wera, amen. Turasoma Miruka ibice 5:17 kuza kwa 26. Intego y'uyu munsi yitwa ba umushoferi cyangwa umushoferi. Nuko ku munsi umwe muri yo yarigishaga, abafarisayo n'abigisha amategeko bari bicaye aho bavuye mu birorero byose by'i Galilaya n'i Yudaya n'i Yerusalemu, kandi imbaraga z'Umwami Imana zari ziri muri we zo kubakiza. Nuko abagabo bazana umuntu mu ngobyi waremaye, bashaka kumwinjiza ngo bamushyire imbere ye, babuze aho bamwinjiriza kuko abantu bahuzuye, burira hejuru y'inzu bamucisha mu mategura, bamumanurana n'ingobyi hagati yabo imbere ya Yesu. Abonye kwizera kwabo aravuga ati, wa mugabo we, ibyaha byawe urabibabariwe. Abanditsi n'abafarisayo batangira kwiyuranya bati, uyu ninde wigereranyije? Ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine? Maze Yesu amenya ibyo biburanya, arababaza ati, muriburanya iki mu mitima yanyu? Icyoroshye ni ikihe? Ari uko kuvuga nti ibyaha byawe urabibabariwe, cyangwa ntibyukugende? Ariko mumenye yuko Umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha. Nuko abwira icyo kirema ati, ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe. Muri ako kanya byuka imbere yabo, yikorera ingobyi yari aryamyeho, ataha ahimbaza Imana. Bose barumirwa bahimbaza Imana, baterwa n'ubwoba bati, uyu munsi wa none tubonye ibidutangaza. Biri muri Luka ibice 5:17 kugeza kwa 26. Umushoferi. Dukunda kuvuga ko Imana izacira umuntu urubanza igendeye ku mirimo ye. Yewe dufite n'indirimbo ivuga ngo uyu muntu azajya yivugira ibye nitugera imbere ya rwa rukiko. Tunavuga ko kwizera k'umuntu ariko kumutera gukizwa. Bisa naho Bibiliya yigisha ko kubigendanye no kwizera buri muntu agenda ku giti cye. Ariko umunsi turaza kubonera hamwe ko hari byinshi ku kwizera biruta gusa kwitekerezaho. Hari ikintu kidasanzwe tubona mu nkuru twasomye haruguru. Yesu yatangajwe no kwizera ndetse no kumaramaza abamuzaniye uriya murwayi bari bafite, maze areba uwo murwayi amubabarira ibyaha bye aranamukiza. Wumva iki kintu? Ntabwo yavuze ngo kubera kwizera kwawe kuragukirije, oya. Yarebye kwizera kw'abamuzanye akiza umuntu. Imana ishimwe cyane. Ese urabibona? Kwizera kw'abandi bantu kwatumye undi muntu akizwa, anababarirwa ibyaha bye. Ibi bivuze ko kwizera atari gatozi gusa. Kwizera kwawe kukugiraho ingaruka, kandi kunabasha kugiraho abandi ingaruka. Imana ishimwe. Dutekereje kwizera nk'imodoka, nibwo tubona ko imodoka uyitwara maze nayo ikagutwara. Baba barayiguriye ari yawe. Gusa rimwe na rimwe nabwo ushobora no kwishyiramo abandi bantu nabo ukabatwara. Aha rero uba ukoresheje imodoka yawe gutwara abantu ukabageza aho baba bashaka kujya. Kwizera nako niko kumera.
Iyo ufite kwizera uragutwara, maze nako kukagutwara aho ushaka kujya. Hamwe no kwizera kwawe nabwo ushobora kugira abantu uheka mu kwizera kwawe, ukabafasha kugera ku byo bakeneye. Muri ako kanya uba ukoresheje kwizera kwawe ufasha abandi kugera ku byo basezeranijwe. Mu Baroma ibice 6:8 haravuga ngo ariko niba twarapfanye na Kristo, twizera yuko tuzabanaho nawe. Mu Bagalatiya ibice 2:20 akavuga ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara si jye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Ibi se urabibona? Uku niko ubutumwa bwiza bumera ndetse bumeze. Yesu nawe hamwe no kwizera kwe yadutwaye mu mubiri we, yabikoresheje kwizera, maze adupfira ku musaraba, maze adupfira muri we kubera kwizera kwe, tunazukira muri we kubera kwizera kwe, ndetse anatujyana atugeza ku Mana mu kwizera kwe, nk'ibyaremwe bishya byaremewe gutunganira Imana. Imana rero nabwo yarebye kwizera kwa Yesu, maze itubabarira ibyaha byacu, kandi nakomeza kuduha ibyo tuyisabye byose ku bwa Kristo n'ubundi. Wumva iki kintu? N'ubundi Imana iturebera muri Kristo, niyo mpamvu yavuze ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye muzagihabwa. Nuko yavuze ngo Imana iteka ryose nanjye izajya irebera mu kwizera kwanjye, hama ibasubize nk'uko nawe yarebeye mu kwizera kwa ba bandi agakiza wa muntu. Imana ishimwe. Mu Baroma ibice 8:32 haravuga ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izaba ite kumuduhana n'ibindi byose. Uwo murimo rero niwo wasigiwe itorero, ko natwe dukoresha kwizera kwacu tukageza benshi ku Mana, ngo nabo bahinduka abajyana abandi ku Mana. Ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi, kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba icyo babaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Aho ni mu Bakorinto ba kabiri ibice 5:18-19. Kwizera k'undi muntu niko kwakugejeje kuri Kristo. Uyu munsi ni igihe cyawe cyo gukoresha kwizera kwawe ukagira uwo ugeza kuri Kristo. Ujye wibuka ko bashobora kuba badafite kwizera guhagije, ntibafite imbaraga zihagije, ariko nutanga kwizera kwawe ku bwabo, Imana izareba kwizera kwawe maze ibakize. Dusenge. Turagushimiye Data wera, turaguhimbaje kubera yuko kwizera kwa Kristo ariko kwatumye tugera ku Mana. Yadutwaye mu kwizera kwe, araduheka atugeza imbere y'Imana. Natwe turasenga ngo twuzuze kwizera kwacu, ngo tube kwinshi rwose kandi gukomeye rwose, kugira ngo nako kubashe guterura abantu kubavane hasi kubazana iwawe Mana. Mu izina rya Yesu turasenga Data, ngo kubw'imbaraga z'ijambo ryawe Mwami Imana ishobora byose, uburwayi bwose bw'itwe bukurweho, ibyaha byose bidutsikamira bikurweho, intege nke zose zituruka kuri Sekibi zikurweho mu izina rya Yesu. Urakoze kumvise gusenga kwacu, kandi kugiye kutubasha gushyira mu bikorwa ibyo twigishwa nawe. Mu izina rya Yesu turagushimiye Data wera, amen. Isezerano ry'umunsi turayisanga muri Luka ibice 5:20 havuga ngo abonye kwizera kwabo aravuga ati wa mugabo we, ibyaha byawe urabibabariwe. Imana iguha umugisha wo kwifatanya natwe, Imana iguha umugisha wo kumva ijambo ryayo, kuko Imana kugumane nawe mu byo ukora, kuko Imana kugumane nawe mu byo utekereza no mu migambi yawe. Imana ikubashe gutekereza ibitunganye, Imana ikubashe gukora ibyo gutungana. Mu izina rya Yesu Kristo kwizera kwawe gukure kandi gukomere, mu izina rya Yesu. Imbaraga mvajuru zigume muri wowe, zikureho imbaraga zose z'abadayimoni, zikureho imbaraga zose za shitani, zikureho imbaraga zose za Sekibi. Mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zigukureho uburwayi bwose. Mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'Imana zigukureho umubabaro wose. Haleluya. Mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zikumare mu bwoba bwose. Mu izina rya Yesu bw'ijambo ry'Imana wuzure
gutungana, wuzure kwera, wuzure gutunganira Imana, wuzure kumvira Imana, wuzure guca bugufi, wuzure urukundo mu izina rya Yesu. Imbuto z'umwuka Yesu zikugaragaraho gusa kubwa Yesu Kristo. Niko ngusabiye nanjye nisabira Imana iguhe umugisha wo kumvira ijambo ryayo. Amen. Ushobora kudusura kuri urubuga rwa Facebook cyangwa rwa YouTube ugasangiza inshuti n'umuryango wawe ijambo ry'Imana. Buri munsi haba hari icyigisho. Soma kandi wumve buri munsi ijambo ry'Imana bidashidikanywaho. Urabona ukuboko kw'Imana mu buzima bwawe. Yesu aguhe umugisha kubwo kubana natwe. Imbuga za internet wakoresha mu kudusura urazisanga munsi ya video. Ubutumwa butegurirwa na Ministry of Unlimited Holy Ghost, mwabugezwagaho na Mahoro Dieu d'amour. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mwami Yesu Kristo bikomeze kubana namwe, kandi umwuka wera ababashije gukomeza gukora ubushake bw'Imana mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Amen.